Gute? Uravuze induru gute? Ntiwamfashe ku ngufu? Njye ngufata ku ngufu? Ntabwo ngiye niza ngufata ku ngufu. Reka, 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 reka. Ngiye kuvuza induru. Yivuze, yivuze. Shyira hano amafaranga. Ntabwo ubundi uri kumbaza iki? Ubundi se wameze n'abantu? Ndakubwiye ngo ziba, ziba, zibaho, zibaho. None se ubundi waretse mana wa muretse utananyishyuye? Njya nkwishyura ahangaha wanuza we, kaze noneho mbanza ngufate ku ngufu bya nyabyo kugira ngo Mana n'ikindi we! gihe ngo nguki. Uri bunyishyure? Ziba, ziba wakicucuye, mbanze ngo ziba wa. Ariko Mana, igihe nahereye koko ndumva noneho ubuzima buncanze, mbure n'ahantu nafurira umuntu koko ngo amereze na 500. Mana we, ubu se koko ndabigenza gute? Ariko nizi imitwe. Kanze, kanze, kandi ndabizi yuko biri burye. Sala. Baby, bimeze bite? Waramutse neza? Umva se, none se uyu munsi se ko ubona ari weekend, ufite iyihe gahunda koko? Turi buhoze gute? Ntabwo wagiye gusenga? Sha, nanjye ndi muri quartier, nta kibazo ubwo, ahubwo nagira ngo uze. Tuyiryoshye igende neza, byibuze ume pasika niki? Ni sawa. Reka nze, reka nze, nta kibazo nkuvugisha. Bimeze bite se? Bite byawe? Ni byiza. None se kuza umubira, turaziranye? Bite byawe? Ngenda kuzi. Uranzi? Unziye se? Nese Ikigo urumva ntakuzi? Nibyo. Ahubwo ngira umubiri. Noneho none se sha. Ese ariko uri kumva umunyenga? Uri kumva utagumana nanjye? Oya, ahubwo buretse gato ukize hasi. Ushyire hasi? Ukize hasi. Ako se waretse nkaguha umunyenga wowe? Oya, ukize hasi nyine, tubanze tuvugane. Ubaye iki se? Iwanyu ni hariya? Iwacu nyine ni hano hepfo. Ariko wowe ugiye kunyishyura. Nkwishyure? Nkwishyure se? Ndakwishyura, ndi moto igiye kukugeza wenda mu rugo, ni hano hepfo. None se- Ese ndaba nkwishyura iki? Umwanya tumaranye hariya duhagaze no kuba wishimishije ukanterura. Njye nkwishimishaho? Wowe. Ariko abantu barasetsa, ndakubwiye ngo ntabwo ari njye bakeneraho. Ujye undeba, urebe iyi sura. Ibintu uri Ni kumva ahantu ari kumva ari uyizi. indirimbo. Uri kumva? Ndi kumva uri no kunsakuriza. Uri kumva ndi kugucurangira? Ndi kumva uri kunsakuriza. Ahubwo njyewe ndiratinze kugira ngo niviremo. Ahubwo biti iyo izamutse cyane urayigabanya. Shyira hano amafaranga cyangwa uhamagara ubuyobozi. Ubuhe buyobozi uhamagara? Ubundi njye uzi ndi iki? Cyarekera aho ngaho, ureba umwanya mpagararanye nawe. Wakoze ibyo ukora, warangije. Ehe, ibiki, ibiki, ibiki? Nta kintu twakoze. Ntacyo. Nta n'ubwo wamfashe no Nahuye nawe mu muhanda gusa ubu ngubu niyo mpamvu- cyanyishyura cyangwa mpamagara. Mwishyure, mwishyure. Ariko ubundi uri gushaka ko mwishyura? Wowe nakubonye. Uri gushaka ko mwishyure? Ngwino tugende. Tugende. Tujyane, ujyane he? Tugende nyine. Ujyane hehe wowe? Sinshaka kugira ngo mwishyure. Sha, Ngwino reka tugende. imikino. Wagiye ya. Tujyane hehe? Nakubwiye ngo Hariya ni iwanyu. n'ubundi uri Nyagasozi. Nyine hariya ni iwanyu. N'ubundi uri Nyagasozi. Tugende njye kukurira n'ubundi Sha, mu gisambu. waretse iyo. Ngwino tugende. Ariko ubundi uri kumbaza iki kwa ubundi se wameze nk'abantu? Ndakubwiye ngo ziba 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 ziba. Wowe uri gushaka. None se ubundi waretse mana wa murasa utananyishyuye? Njya nkwishyura ahangaha wa ntuza we. Kanze noneho mbanza ngufate ku ngufu bya nyabyo kugira ngo Mana n'ikindi we. gihe. Ngo Uri bunyishyure. Ziba ziba wa gicucu, mbanze ziba wa n'ikindi gihe. A few moments later. Ndaya mwiye, uzongere unyobereho cyangwa uyobere ku muntu uwo ari wese ubonye. Kiragiye, nta nubwo anyishyuye koko. Awe. Ukuntu nari nzi ko ari bunyishyure buze koko. Mana, ibi bintu nabikoreraga iki koko? Ndi no kugenda nkababara. Bose. Gahunda yacu kugira Nihangane iki? Nihangane iki? Uno se urabura amafaranga, ubure na Ndaguha amafaranga se wankoreye iki? Ndaguha amafaranga wankoreye iki? Nana ku masariko. Ariko maseke hoya, ubu ureba madamu musuza aha ngaha mu rugo. Ubu nongera ngiye mufate musuza hariya mu nzu. Oya hoya Bisa hoya. nkaho Ngiye mu kazi, ndeka ngende ndeka ngende mu kazi. Eh? Nyine nimbisoza mu kazi urajyayo. Oya, nta kubisoza, ngiye ntabwo ngiye no ntabwo abakobwa nkamwe wapi. Ese ko mbona uri kunaniza? Ndi ntabwo nkunaniza kandi ndeka njye mu kazi. Ukuntu ibintu rero bimeze, ngiye kukuvugira. Gute? Uravuze ndi uri gute? Ntiwamfashe ku ngufu? Ngiye ngufata ku ngufu? Ntabwo ngiye niza ngufata ku ngufu. Reka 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 reka. Ngiye kuvuza induru. Yivuze yivuze. Shyira hano amafaranga. Sinkore simvise, urumva rino biraza jye reba reba reba. Gira vuba. Reba reba reba. Zana ngushyiremo n'ibintu. Cyarwa kwe, umva nzi ibintu nari kugira ngo nkubwire. Uzi ibintu bibayeho mu kanya mpure n'ishyano ry'umukobwa rinteke y'imitwe ngo ndifashe ku ngufu. Noneho iransaranye, abantu barahurura mu muhanda, umuhanda wose uruzura, uri kumva? Ariko uvuga ngo umufashe ku ngufu, ingegerana ntaze n'ahantu ivuyesha. Ariko ibintu bibaye, ndarebye mbura uko nabigenza, nta mafaranga nari mfite byibuze ngo muhereze ntaki. Mise mufata mujyana ku ruhande, uri kumva? Uzi nkimara kumujyana ku ruhande, uyu nguyu se Eh, telefone yanyu mufate. Mufate mwa telefone yanyu. Hi. Siko kari kanetseho imitwe. Telefone yanyu. Telefone yanyu. Telefone yanyu. Yewe wowe mujye mujye telefone yanyu mujye muganyugura. Telefone yanyu. Amwe telefone yanyu. Dore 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 ngewe telefone yanyu. Mufate ku ngufu, mufate ku ngufu yagende basa. Muko, tuza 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 muko. Aya maso ubu ngubu ni ubwa mbere abonanye nawe. Telefone ni iyanjye ariko. Telefone harimo ifoto yawe mo hano. Mana, harimo ifoto yawe. Re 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 telefone. Iyi telefone ni iyawe? Iyi telefone ni iyanjye. Muko. Ahubwo muye n'uyu muhungu afata ku ngufu. Agufata ku ngufu? Ngwino hano, ngwino hano, ngwino hano. Ntabwo namufashe. Ntabwo namufashe ku ngufu. Ntabwo namufashe ku ngufu. Niko. Toni toni toni, uyu mwana afite imyaka ingahe? Umurebye afite imyaka ingahe? Ntabwo namufashe kuzafunga. Oya ceceka, uzaho bagufungira. Ni izina ry'Imana kare muri kamere namufashe ntabwo namufashe kugufunga. N'ako kamarete ni akanjye. Tumujyane kuri polisi. Kuramo. N'ako kamarete ni akanjye. Ntabwo ari ake, ntabwo ari ake, ntabwo ari akawe. Tukujyane kuri polisi nidushaka. Uzi imyaka bagufunga wowe? Uzi ko ingana gufata umuntu nk'uyu nguyu ku ngufu? Uzi yujuje imyaka ariko nazira ubusa, nazira ubusa. Hari n'amafaranga yanjye yanyatse ashyira mu mufuka. Amafaranga nta Uzi ko umwana yuzuza imyaka 18. Muhereze, uramwambura ibintu byose nyine ukagenda mu muginga. Wapi, ntabwo namufashe kugufu no kuri Imana. Iyi ni iyanjye. Ntabwo namufashe kugufu. Ariko siko basaze. Ngenge witonze gatoya. Umva se, banza wumve story wakeneye. Ngwino hano. Ngwino twirukanka. Ese nawe uratangiye kandi. Bayitonze gato. Uyu ni wa mukobwa nakubwiraga. Uzi ko ngo nanjye ari we netse w'umutwe, none nkaba twari dukubitanye, none yongeye guteka undi muntu imitwe. Gusa Wa mukobwa we. Winkoraho. Teka imitwe. Winkoraho. Ntabwo nongera. Bayitonze gato. Hano harimo amafaranga. N'uyu. Amafaranga. Ubundi wagiye mu bujura gute? Mereza ne telefone. Mereza. Ngwino. Tanza nawe busikama wowe. Zana ne telefone. Zana. Amake. Amaraso yanjye se yanjye n'ayawe bihurira he di? Zana hano. Zana hano ariko rekura. None se njyewe. Rekura. Nyine mureka Ceceka. Abantu nawe. Nakubwiye ngo ugenda. Va hano ugenda. Ko se ubagiye ko ari wowe wabikoze nkaba nanakureze koko. Utanandeze. Iyo ugenda ukandega sinakubwiye ngo ndege. Wabonye ukuntu uza kunenga imitwe. Please, mbabarira basi, nanjye nari ndimo ndashaka. Uyu mukobwa yabigize Basi umwuga. ma telefone. Va hano, genda. Genda. Basi ngaho amasamarete, reka tugabane. Mbabarira tugabane. Mumere isakoshi barajyana. Ako se. Nta nubwo nirirwa ndeba. Jyana ibirimo ngaho genda. Yatubura atamubwiye Toka. pini ya Ibi ngibi turabyikemurira.